abantu benshi bakunda kuvuga ngo icya mbere ni amakuru, ariko jyewe nkavuga ngo mwumvise bavuga ngo icya mbere ni amakuru, ariko jye ndababwiye ngo icy'ingenzi ni icyo ukoresha ayo makuru. Tugira akantu twambara mu ijosi kitwa kola ka white. Noneho umwana wanjye umwe yigaga muri garidiye naramubwira ati dadi, ati ko numvise kariya kantu ubwira mama ngo ni ka kola, ni niko kitwa, kariya kitwa kola. Ati se ko ku ishuri ejo bundi twize ngo kariya kantu bambika amapusi n'imbwa ngo natwo twitwa kola, ndavuga ni kola nyine. Ati ubwo se ntibaba batutse? Niyo noya ntabwo badututse, ntiburya nitwebwe turi imbwa za Yesu. Ngo neza ubwo urumva atari batabatutse, ndavuga ni rero umva peti buriya imbwa ya perezida, imbwa ya perezida ntibari umutware w'imbwa zose, kuko burya ikibazo si ukuba imbwa, ikibazo ni ukuba imbwa yandi. Rero buriya kora yanjye ubwo Yesu ari umwami. Mfite imyaka itanu bishe data nkora ndakaye, mfite 15 batwirukana mu ishuri, umujinya ubumeza irindi shami. Noneho igihe cyose twakoraga ibizamini cyane cyane bigana mu kurangiza, ndibuka ndangiza sogonderi narwaye igifu, kandi igifu narwaye sinagitewe n'uko nsanzwe ndwara iyo, ubundi sindwara igifu, ariko iyo nageraga ahantu ibintu bikomeye nkibuka yuko nubwo ndimo kuruha ntacyo bizamarira narwaraga igifu, ndwara igifu. Ariko umunsi cyari kinyishe turangiza university, kandi nari mu banyeshuri b'imbere pe bafite n'amanota menshi, gutsinda nta n'ikibazo cyarimo byari uguhumeka, nandika memoire narwaye igifu banshyira ku miti biranga, ariko nkajya mbyumva yuko icyo ndwaye ntabwo ndwaye igifu, ndwaye u Rwanda umuzi wo gusharira, kuko Satani yarazaga akambwira ati rwose urarukira iki, n'ubundi ni hahandi amanota uzabona ntacyo azakumarira. Kandi koko niko byagenze, tageti nari nihaye yo kuba umwarimu muri university nayigezeho, maze mu mwaka umwe barandinganiza njye kwigisha muri Tronco, noneho igifu kirwarira rimwe, naragiye ngi iwacu mara amezi atatu ndwaye, mama akajya mbaza ariko warwaye iki, nti ndwaye u Rwanda. U Rwanda se rwakugira ute? Ntirwangize rutya umuze wo gusharira utarabanye nawo ajya ashima Imana, ariko Imana ni Imana y'umuhanga injyana irurindo iryo, noneho umuze usharirira rimwe. Najyaga njya mu ishuri nk'iryo, ubundi nzi kwigisha no mu ishuri, ni mwari mbwiriza ubutumwa no mu ishuri, muzabaza abanyeshuri aho nigije hose, haba muri university haba muri secondaire nzi kwigisha. Noneho nagera mu ishuri nkaba star, cyane cyane ko nigishaga icyongereza kitari kinagezweho icyo gihe, ko twari abafrancophone bakagishyira nyuma ya saa sita, ariko nanjye nkabona okay fine this is good. Nari nyiri umujene, umujene ariko wa wundi ugaragara w'umujene, nkakubitamo myenda yanjye y'abajene nkakubita iradiyo ku rutugu, nari mfite ikiradiyo kinini kingana gutya, radiyo kasete mfite ho parallel ebyiri, haza natunguka mu ishuri abana bose bagahita ba revived, ko nafataga indirimbo zigezweho nkayandika ku kibaho, namara kuyandika ku kibaho nkakubitamo kasete, abana natoranyaga izizwi zigezweho kubita ku kibaho, abwira abana rero iyo umuntu agiye kwiga icyongereza muri afuta nubu nyuma ya saa sita agomba kubanza akakibyina, yarangiza akakiririmba, yarangiza akakiga, kubitamo indirimbo abana bakabanza bakabyina. Nasohoka mu ishuri ahita mfunga isura, abana barabise mwarimu wacu kwarakajene ko mu ishuri aba ari umusitari, kuki agera hanze agafunga isura akegama kuri pirie akareba mu kirere agahekenya amenyo ukabona arifunze, banyita question mark ikibazo. Agahinda karakanye ariko ashimwe Yesu yakoze bishop. Namwe murakoze
abo tugiye gukomezanya ariko nabagiye mu zindi gahunda ubwo ntacyo dupfuye kuko twese bitubaho ndashima Imana cyane ariko reka nifatanye namwe gushima Imana kuko mugiye kubaka yewe imiruho n'imigogoro yo kubaka ndayizi ubwo iyo ugize Imana ukabona uguhuhiramo udashimye Imana wawe ufite ibibazo ari ukubaka inzu yawe ku giti cyawe ari ukubaka inzu y'Imana ari ukubaka inzu z'ubucuruzi byose bisaba imbaraga kandi mugize Imana mukabona wabahukiramo iyo ni ishimwe ryinshi rero nanjye nifatanyije namwe gushima Imana ku bw'ibyo ubwo nyine Bishop ari azatanga inkoko kuko madamu aramutsinze twigeze guhagarara hari imbere avuga ati rwose ibyo bintu by'amakredi buriya rugiye nizerera mu bintu byose n'amakredi nshobora kuyafata n'ibindi nkabifata mani ipfa kuyashyizemo ikiganza ariko madamu akaba ati nta kredi Bishop madamu mwafashe kredi mukihutisha inyubako none yagutsinze nyine ubwo ntabwo navuga ngo mu kinyarwanda ubundi wari gutanga inzoga ariko kuko tutakizinywa uzatanga inkoko na koka ndagira ngo dufatanye ijambo ry'Imana nabajije Bishop hari ahantu nari ngiye gutanga ikiganiro mu kwibuka ndamubwira nti se teme mufite muri uyu mwaka muri iyi minsi arambwira ati turi mu gihe cyo kwibuka ariko teme y'umwaka ni imiryango ikinguye open doors ndagira ngo uyu mugoroba mbihuze inyigisho nayise agahinda ibyiringiro n'amarembo afunguye buriya mu bintu bikomeye bibaho mu buzima busanzwe bwose nk'uko turi buze kubibona buri ikintu cyitwa kijya cyica ibintu byose ni agahinda agahinda hari umuririmbyi uririmba kuri radio agahinda karakanyagwa gahinda gafata umuntu yari mutoya kakamushajisha kagafata umugore yari mwiza kakamuhindura umukecuru kagafata umugabo kakamuzingazinga kakamwica kandi twebwe Imana yacu ni Imana y'ibyiringiro ni Imana y'imiryango ifunguye rero kugira ngo uzahuze agahinda n'umuryango ufunguye hari igihe wicara imbere y'umuryango ufunguye agahinda kagatuma utanawubona ariko ubwo ntangiriye hagati reka dusome ijambo ry'Imana muri Luka igice cya 24 turahera ku murongo wa 13 ni inkuru mwese muzi yabigishwa ba Emausi aravuga ngo nuko uwo munsi babiri muri bo bajyaga mu kirorero cyitwa Emausi kuva Yerusalemu kugerayo ni nka stadio 60 nuko baganira ibyabaye byose ikintu cyamere gikomeye mu bantu ni uburyo baganira abigishwa babiri bavuye Yerusalemu baragenda baganira buriya ujye witondera ibyo uganira n'abantu n'uburyo ubiganira hari abantu mwicarana wari ususurutse mu mwanya mutoya ukisanga ukonje hari abantu muganira wari ufite ibyiringiro byuzuye umutima bakahava neza neza babisimbuje ibindi ababigishwa bagendaga baganira murabizi buri Imana iteka ryose yita ku biganiro byacu ubwo abayisiraeli bendaga kujya gufata umudugudu wa Yeriko Imana yarabwiye ngo muzazengurukiye Yeriko iminsi 7 ariko mucecetse kuko ndababwiza ukuri iyo bazenguruka Yeriko bavuga ntabwo uriya mujyi uba waraguye ngo bawufate bari kwicara abantu bagatangira ngo ati mbega inkike z'amabuye zifashe ku ijuru undi akabwira undi ati ariko ubonye igihe twakataga ku nguni y'iburyo wabonye ikigabo cyari gihari iki kinaki neza ku munsi wa kabiri bari kuba babivuyemo bakoze kudeta yo gusubira muri Egiputa nk'uko kenshi babigerageje bagenda baganira Yesu arabegera ajyana nabo ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya arabuza ati muragenda mubazanye iki ibibazo niba Imana yajyaga ibitubaza kuko mwicaye mu nzu murimo muravuga ibiki
Rero Bishop imiryango ikinguye igira urundi rurimi ruganirwa. Kuko hariho n'indimi zifunga amaso zigafunga amatwi zigafunga n'imiryango. Turaza kubibona. Bahagarara bagaragaje umubaba. Umwe muri bo witwaga Kireopa aramusubiza ati mbese ni wowe wenyine mu bashyitsi b'i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi. Arabaza ati ni ibiki? Bati ni ibya Yesu w'i Nazareti kandi ubwo niwe wababwira. Ni ibya Yesu w'i Nazareti wari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga n'ibyo yavugaga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose. Kandi twavuganaga uburyo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza ngo rwo gupfa bakamubamba. Twiringiraga yuko ari we uzacungura Abisirayeli. Uretse ibyo, dore uyu n'umunsi wa gatatu uhereye aho ibyo byabereye. None abagore bo muri twe badutangaje kuko bazindutse bajya ku gituro ntibasangamo intumbi ye. Nuko baraza batubwira ko babonekiwe n'abamarayika bakabwira ko ari muzima, kandi bamwe muri mu bari bari kumwe natwe bagiye ku gituro basanga ariko biri uko abagore batubwiye, ariko we ntibamubona. Ushaka intumbi yuwazutse wayisanga mu mva se? Agahinda karakanyagwa. Arababwira ati mwa bapfumwe, imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose. None se Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe? Atangirira kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Bageze bugufi bw'ikirorero bajyagamo agira nk'ushaka kugicaho, baramuhata bati se waretse tukagumana kuko bwije kandi umunsi ukabukuze. Nuko arinjira ngo agumane nabo, yicaye ngo asangire nabo, yenda umutsima arawushimira arawumanyagura arawubaha. Amaso yabo arahumuka baramumenya, maze aburira imbere yabo ntibongera kumubona. Baravugana bati yewe ntiwibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe. Uwo mwanya barahaguruka basubira i Yerusalemu, basanga abo cumi n'umwe bateranye hamwe n'abandi, bumva bavuga bati ni ukuri umwami Yesu yazutse ndetse yabonekeye Simoni. Nuko abandi babiri nabo babatekereza ibyabereye mu nzira n'uburyo bamumenyeshejwe n'uko amanyaguye umutsima. Haleluya. Aya magambo tugiye kwiga ndagira ngo tuyigeho twihuta twibuka ko turi butahe. Kandi rero ye buriya ndumu pastori wo mu mwuka ariko ufite n'ibirenge ku isi. Iyo ndebye abantu bangana barya ndabizi neza hari abantu saa tatu igomba gusanga bicaye mu rugo. Ndabeshyara, ndabizi neza, ntibisaba guhumiriza ngo bihanure. Bamwe ntabwo muzi ibyo mvuga ariko abo tubiziranyeho muhumure. Abahuzamugambi ba saa tatu mu mpepera ariko abazi icyo navugaga, ariko ndavuga abazi icyo navugaga. Hari uzi ko abantu bantu ari abanyamwuka gusa nibo batazi ikiri buye saa tatu? Reka twihute. Hari abantu b'abanyamwuka batazi ikiri buye saa tatu, ariko iyo utuye ku isi ugomba kumenya yuko inzira ijya mu ijuru ica ku isi. So icya mbere, buriya hano baratubwira ngo hari abigishwa babiri bari bafite information. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo icya mbere ni amakuru, ariko njye nkavuga ngo mwumvise bavuga ngo icya mbere ni amakuru, ariko njye ndababwiye ngo icy'ingenzi ni icyo ukoresha ayo makuru. Haleluya. Icya mbere ni kiba amakuru, ariko icy'ingenzi ni icyo ukoresha ayo makuru. Aba bantu bari bafite information, bari baragendanye na Yesu, bari bazi ibyo Yesu akora, bashoboraga no kubivuga, banavuga n'ibyari byaramuvuzweho, bavuga n'iby'Imana yamukoresheje. Barangije baravuga ariko abatambyi baramufashe baramwica, baramugambanira nako abaroma baramwica baramubamba twaramuhambye. Ariko uyu munsi abagore baje baratubwira ngo yarazutse, ngo yazutse, ndetse bamwe muri twebwe babayagabo kubihamya, information barayifite, bagiye kumva basanga umurambo we ntawuhari, ariko ayo makuru ntacyo twayakoresheje turatashye kwisubiriye iwacu. Asanze Bishop arimo gusengera abantu ngo bashaka kuva muri addiction. Ure jambo waranyirijeho Bishop utari ko abashaka kwakira Yesu. Buriya nshatse nari kubabwira nti bose nibagaruke ubakirize Yesu, kuko umuti wa addiction izo ari zo zose
ntabwo ari ukugira informasi yo kufita diksiyo ntabwo ari ukugira informasi yo kufita ikibazo ni ukugira informasi yo kwa rufite ibisubizo haleluya kandi uwo ufite ibisubizo barambwira ko Kristo ngabwira ni buriya ikintu kizakubata cyose giye abantu baje ngo mbasengere bambwira nabaswe nibi nabaswe nabiriya ndabanza nkakora check up nk'umuganga w'umuhanga kabanza nkagenzura niba bafite Yesu ntabwo mvuga ngo niba abazi Yesu bafite information abafite Yesu hari icyo bakoresheje information icya mbere sa makuru ikingenzi n'ikikoresha ayo makuru abantu benshi bicaye mu hano nari yahanze hose ibya Yesu barabyumvise bashobora no kubivuga bakakubwira aho yavukiye bakakubwira uko byagenze bakakubwira ibyo kugiye cya Pilato bakagwira icyo kugiye cya Herode bakakubwira n'ibitangaza yakoze ariko bagakomeza kugira ati ariko giye byaranze namubwira ntoke ufite amakuru ariko ntacyo wayakoresheje hallo ikamwira umuntu wese ushaka kunesha addiction gusa ni nabyo niyo wabimubwira iyo uhaye umuntu amakuru atazi kuyakoresha ntakivamo ni yari amakuru meza ntakivamo buriya iyo ugendana na Yesu kera nkiri umusore reka mbibahe mu buryo bw'ubuhamya kuko ni buryo burya abantu bumva neza kera nkiri umusore bishop agira ibintu ajya yihana bajyaga banywa bagaheza yo ntabwo nangwaga ngo mpeze ariko hari ibindi nahezaga ariko byose ni ibya noneho maze gukizwa kirimana se mana ko najyaga nanga gukizwa ngo ntazivuguruza kuko ikintu nagayaga barokore ni umuntu uvuga yuko akijijwe nkamubona mu byaha noneho maze gukizwa nsanga ibyaha biracyahari ntaho byagiye biracyandimo ndacyabyumva imbaraga zabyo ndacyarukuruzi yabyo ndacyayumva bw'Imana z'Imana yewe nari nzi ko umuntu akijijwe ibyamugoraga byose bihita bigenda najya nyura ku bakobwa nkabona nta rukuruzi bamfiteho ushatse ubwo wakumva ikibazo cyanjye kinini aho cyari giherereye je nari nzi ko umuntu akijijwe unyura ku bakobwa ukabona bameze nk'ibiti cyangwa bameze nk'abandi bahungu maze gukizwa nabanyuraho nkabona rukuruzi iracyaha semana uriya noneho nazagira gutya nkanyerera nkagukuza isoni kuko jyewe nakijijwe mpita mbumuvuga butumwa nakijijwe nabyatuye kuwa gatanu ku cyumweru narabwirije mpamagara bihana barihana ndabasengera ndavuga ni karabaye umuntu abakivuka akabwiriza abantu bagakizwa atazi niyajya ariko byanteye umwete wo gukura vuba bukeye mfata amasengesho yo kwica rukuruzi y'abagore ndayafata imana irande biranseka irambwira ngo uri murati igihe iyi rukuruzi uzarinda upfa igihari kuko n'igihe wayishyizemo ngo ube muzima none se ninyikuramo uzajya unyura ku bakobwa nzaguha umugore niyo mwabana ntuzamukunda kuko ntacyo azaba akubwiye so iyi zagumamo mpaka upfuye uzapfa ikirimo ni nka dinamo y'imodoka Imana none nazagukoza isoni Imana nayambwira ngo no reka nkurangire umuti woroshye nasomaga Bibiliya ijambo jyewe niko Imana inkora jyewe nkorera mu bitekerezo bintu bifatika kuko jyewe ndi murumuna wa Toma yagiye mu ijuru usigara ku isi burya Diduma byavugaga impanga hari abatoma babiri umwe yagiye mu ijuru usigaye ni jyewe ushaka kumbwira ibintu nk'ibintu bifatika bya bindi by'ibintu biguruka ntibimfataho ibintu bifatika niba ari ibintu by'agakiza binsobanure ku buryo numva bifatika numva ko gakiza kazagira inyongera agaciro mu buzima bwanjye Imana rero burya ikorana nawe kuteye uwo munsi ndimo gusoma Bibiliya nyine maze kumva nihebye ngo umuhozi biki koko n'inzara niyicishije ngo nice ibinyugunyugu biri muri jyewe Imana irambwira ngo umurongo umwe nasomye hariya mu itangiriro 17 usimba kuva mu gitabo uhita ufata mu ijosi ngo ugendere imbere yanjye ukiranuke ndicara ndabitekereza ndavuga nti ariko indeed uzi ko ari byo ningendere imbere ya Yesu nzajya ngira ubwoba bwo gukora icyaha icyo ari cyo cyose so inzira ya mbere yo kugira ngo uve mu kintu kibi banzo kite kibi
kuko abantu benshi ngereka ngo byaranze uya warabivyiniriye ntabwo wari wabifata ngo uvuge ngo ibi bintu nkora ni bibi iyo utarabyita izina ribi ntabwo bivamo hanyuma rero byajya biza ukabwira ngo ya ntabwo nakora ibi ngibi databuja ndeba ukamenya Yesu muzima buriya n'umuti w'agahinda ndaje mbibereye aba bigishwa ba Yesu bari bafite information kuri Yesu ariko ikintu Yesu yakoze ntabwo ari ikintu gishya ngo yaraje agendana nabo arabwira ariko abo bantu ibiganiro barimo gukora birabagumisha mu mukonje ibiganiro byabo nibyo byabahejeje mu mwobo ibiganiro byabo nibyo byabahejeje hasi ikintu kiri bubakosore nukubaza ngo ariko urimo uravuga iki murimo muravuga iki ko buri muntu wese wice nabicaye mu hano twese turabasazi mu buryo umwe cyangwa ubundi uzi buri gitandukaniro ry'ibisazi byacu twese turabasaza uretse ko bamwe basaze cyane abandi bagasara buhoro umusazi y'umusanze hariya ku muhanda abavuga ibimuca mu mutwe byose yivugisha ariko burya natwe iteka ryose tugenda tuvuga n'ubu mwicaye mu hano bamwe barimo baravuga ubu wazana ikintu cy'amplifier ibi icyo bita monologue intérieur wakumva hano mu rusengero birimo kongo ko buri wese arimo aravuga bamwe barimo baramvugaho abandi barimo barivugaho abandi barimo baravuga ibiri buzi imbere buri muntu wese buri gihe abarimo kuvuga ikizahindura ubuzima bwawe nibyo uvuga muri iyo monologue intérieur haleluya hari umuntu wicara Satani akaza akamwigira akamwe ati wowe ntacyo uzageraho wowe urimbwa wowe usa nabi wowe mbese monologue intérieur ye igahora imuryamisha hasi uwo ngo niyo wamubwiza iki atarahindura iyo discours ntakizavamo inzira ya mbere y'Imana igiye guhindura ubuzima bw'umuntu imuhindurira ururimi niyo mpamvu buriya niyo twabatijwe mu mwuka iyo tugize umugisha iguhura urimi rushya kaba reka uyu muntu umuhindurira ururimi nagera ahantu byanze ajya avuga mu ndimi avuga ibyo ntashaka ko yumva kandi Paul aravuga ngo iyo tuvuga mu ndimi tuba twiyubaka twebwe ubwacu tuba turimo guhindura monologue intérieur yacu ikiganiro cyanjye n'Imana aha sinzi niba murimo kubyumva ariko murimo murabisingira iyo Yesu agendanye nawe iyo ashaka kuguhindurira ubuzima arakubaza ngo ariko we na wowe we rutayisira ntwana na rutayisira ntwana iyo wicaye mu modoka ugenda uvuga urimo uravuga iki baramubwira ati twebwe ngo bahagarara batanga ni wowe wenyine utazi ibintu byabaye hano twavugaga ibya Yesu w'i Nazareti umuntu Imana yatoranije ikamukoresha ibintu by'ibitangaza ikamukoresha ibintu bikomeye ariko none waramwisha ariko wongeraho ijambo rikomeye ngo twizeraga ko we had hoped iri jambo kera twe twiga mu seminari uriya murongo wa 21 mu kiratini baravuga ngo rivuga ngo nos autem sperabamus ngo twebwe twari twarizeye ko rero kugira ngo iyo twajyaga gukora ikizamini mwasohoka mu munaka kubwira ati cyari kimeze gite se iyo bavuga ngo no sautem nta nubwo twarivugaga ryose iyo wumvaga nk'umwana avuze ngo no sautem bavuga ati uriya cyamukubise tu twiringiraga ko nashatse umugabo niringira ko nashakaga akazi niringira ko niza amashuri niringira ko nakoze application niringira ko no sautem sperabamus twizeraga ko ariko none ibyiringiro byacu byaheze hari abantu benshi bicaye aho ngaho aho munsi y'icyo giti cyatwiringiraga ko wenda n'uyu mugoroba ushobora kuba urimo kumva ubutumwa araho wicaye iki ni igihe kigora abantu benshi hano mu Rwanda kuko nyuma y'imyaka 30 ndacyatanga nabonye abantu benshi banyandikira muri mezi pastor ko byanze subira ahandi aho byatunganiye byanze pe subira ahandi aho byari byatunganiye byanze neza ubigenza ute
Iyo uhagaze ahantu urimo kuririmba ngo twizeraga ko twiringiraga ko no sautem sperabamus we had hoped. Iyo ugeze aho ngaho niho utangira kubona Imana iza agahinda. Umva uko Bibiliya yatubwiye mu mirongo ibanza ngo abangaba Yesu yarabegereye ajyana nabo, ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya. Nta nyungu n'imwe Yesu yari afite yuko batamumenya. Ntabwo ari Yesu wababujije kumubona. Agahinda bari bafite n'ibitekerezo bari bafite byamubujije kubo byababujije kubona igisubizo cy'ibyiringiro byabo. Aha niho njya ku ngingo ya kabiri, agahinda. Umva Bishop, iriya temu mwafashe, agahinda ni kimwe mu cishi cy'imiryango ifunguye. Icishi, killer of open doors. Ndabaye ingero zo muri Bibiliya. Urugero rwa mbere ni uru nguru dufite hano. Abantu Yesu araje arabasanga, niwe bavugaga, niwe wari ibyiringiro byabo. Ariko yarapfuye, aravuga ati ngiye gupfa nzazuka, ariko batinda kubyemera. Batindijwe n'iki? N'agahinda bagize bamubonye apfa. Abantu benshi buriya mu buzima, ibyo duhura nabyo mu buzima, uburyo tubivuga, uburyo tubisesengura, nibyo byica imiryango yose Imana ikingura imbere yacu. Kuko Imana yacu ni Imana igusanga hariho hose. Imana yacu ni Imana igusanga urimo kugenda ujya mu kibaya cy'inzozi zapfuye. Aba bantu bari bamanutse bavuye Yerusalemu, bamanutse mu kibaya cy'inzozi zipfuye. Yesu araza abasanga muri iyo nzira, ahubwo ariko muramanuka mujya he? Muragenda muvuga iki muri iyo nzira? Ariko kubera agahinda kenshi bari bafite ntibashobora kumubona. Buriya rero mu bintu bibuza abantu kubona imiryango ikinguye yabo, agahinda ni imwe muri killer diseases, ni imwe mu ndwara nyinshi y'ibyiringiro. Reka mbahe ingero z'abantu bane muri Bibiliya barasa imiryango ifunguye kandi yari myiza, ariko bamwe Imana yarabatabaye ibereka wiherereye. Muhere mu itangiriro, izo nkuru ndagenda nzivuga ko ntabwo turi buzisome, murazizi. Mu itangiriro igice cya 21 harimo umugore wa Aburahamu witwaga Hagari w'inshoreke. Murabizi Sara amaze kubyara umwana we bwite, yabwiye Aburahamu aramubwira ngo iyi nshoreke yitwa Hagari na kiriya cyana cyayo, ko ntabwo Sara yari umwana mwiza buryo. Nubwo Petero amuvuga neza ngo ni nyirakuruza wabizera, ariko Sara ntabwo yari umwana mwiza. Icya mbere, Sara niwe wazanye Hagari amuha Aburahamu, ntabwo ari Aburahamu wamushatse. Ariko Hagari atangiye kubyimbya umutwe. Hagari aratwite, cyakora na Hagari ntiyari yabyitwayemo neza. Hagari aratwite, nyirabuja yamubwira ati jya kuvoma gahunda, ariko jyewe mada tubyumve kimwe, urasasa nanjye nkasasa, kandi genda twite wowe uri ingumba, wari wowe ujya kuvoma. Yibagiwe ko ari nyirabuja. Nibyo njya mbwira abagabo, ariko ahubwo ni burya iyo umugabo yaryamanye n'umukozi wo mu rugo, iyo umugabo yaryamanye n'umuboyese wawe, burya aba yashujuguje umugore yamurangije. Umukozi waryamanye na shebuja asuzugura nyirabuja, birikwa. Umukozi waryamye mu gitanda cya nyirabuja aramusuzugura. Nahagari yarabikoze. Noneho Sara abwira Aburahamu ati uriya mukobwa kariya gasuzuguro kuriya gushinga ijosi ni wowe. Aburahamu aravuga ati ariko n'umuja wawe ni nawe wamumpaye, musubirane. Uramumpaye? Iryo ni irindi kosa abagabo bashobora gukora. Nubona umugore wawe yarakariye umukozi, ujye uhagarara hagati. Ashobora kumutwika ureba. Umva, ashobora kumutwika ureba. Barabikora. Aburahamu yapfuye kuvuga iryo jambo, aramubwira ati umva wa mukobwa, fata bagaje zawe uzinge utwangushye, mbona ubutsinsino burenga hariya mu irembo, sinongere kukubona. Aburahamu nta jambo yongeye ngo amubwire ati se uriya mwana ko atwite, waretse wasi tukamukorera impamba, waretse wasi tukamubabarira, waretse wasi tukamukosora.
navuze ngo nagende kandi mbone ubutsinsino mu maso we sinongere kubabona hagararagi ariko ageze mu butayu hari imana igukurikirana marayika aramubonekera ngo ati hagari muje wa Sarayi muje wa Sarayi uravaho urajya ati giye mpunze mabuja ngo ati subizi wavuye kandi wumvire nyokobuja kandi uwo mwana utwite nzamuha umugisha ariko ubwa kabiri Sarayi amaze kubyara haciyemo imyaka 10 Sarayi amaze kubyara Sara nakubwo yari yabaye Sara amaze kubyara abwira aho haramati noneho mfite confidence umwana wanjye w'isezerano yavutse uyu muja n'umwana we nomo bibiri bivuga neza ngo bibabaza Aburahamu ariko Imana iramubwira ati Aburahamu nubwo ubabaye mureka agende nzamuha umugisha aha rero niwe nkuriza baragenda bageze mu butayu Hagari yicaye iruhande rw'iriba ngo ashyira umwana we nkaho umuntu yarasa umwambi vuga ngo nk'umetero nka 300 atangira kurira noneho ngo ijwi riva mu ijuru yamubwira ngo Hagari urarizwa niki ngo amuhumura amaso Imana yamubwira ngo numvise gutaka kuriya muhungu meaning ngo Hagari we byo gusenga yari yanabivuyemo yabyihore yavuga ati it's just a matter of time uyu mwana araba yapfuye nanjye namukurikiye napfe ari hariya urabizi buriya uriya muhungu yari umuhungu nyine burya abagabo bapfa mbere y'abagore Hagari zita muri biriya by'inzara niyo mpamvu no mu masengesho yiriza abagore baratonda kurusha abagabo inzara y'abagabo ya noneho Imana yamubwira ngo ngo imuhumura amaso abona iriba ntabwo yari cukuye ako kanya ryari rihari icyo yakoze gusa ni ukumuhumura amaso yari yahumwe n'agahinda imuhumura amaso abona iriba ari muri iruhande ikibazo tujya tugira kenshi y'agahinda kaje ikibazo tujya tugira kenshi y'ubwihebe bwaje ikibazo tujya tugira iyo tumaze igihe kirekire mu bibazo dukura amaso ku Mana no kubisubiza ishobora kubifite ntitubona amariba n'imiryango ikinguye iri imbere yacu haleluya kuko buriye ni ikibazo gikomeye kiba agahinda kagufungira imiryango kandi hari agahinda kakubuza kubona Imana kandi muri kumwe agahinda kakubuza kubona ibyo Imana izakora kandi yarabikubwiye agahinda kakwibagiza ibyo Imana yagukoreye kandi ubyibuka buriye imiryango ikinguye ibonwa n'abatumbiriye Imana bakirengagiza ibibakikije Haleluya. Nababwiye ngo inyigisho y'umunsi nayise agahinda ibyiringiro n'imiryango ikinguye. Imiryango ikinguye ibonwa n'abantu bakomeza bagatumbira Imana niyo circumstances zabo zibereka yuko nta soluti. Mwibuke Yobu. Yobu inshuti ze umugore we yaramubwiye atumva tubyumve kimwe. Tukiyo mana yawe nurangiza wipfire. Arambwiye atari kuvuze nk'umugore w'umupfafu. Njyewe nzakomeza nyizere niyo yanyica. Nzapfa nyiyizera inshuti ze ziraza zimara iminsi 7 zicaranye nawe ariko ku munsi wa 8 ziritonda ziramujomba zituhari ibyaha wakoze nta mukiranutsi ushobora kunyura mu bintu nk'ibi yo bakabarahira akavuga ati nge narahira inamaso yanjye sinigeze mbona umukene ngo ne kumufasha sinigeze mbona umugore ngo mwifuze jyewe ndabizi neza icyakemura ikibazo cyanjye nuko Imana yakwimanukira tugashinga urubanza tukaburana ayo Imana igira gahimano sometimes guhera kuri chapitre ya mbere y'ubu ku ya gatatu ahamagara Imana ngo ize baburane uzi abacamanza batumiye umuntu uzaza kuburana hari abantu kese nigeze kumva umwana w'umusirikare umuntu yaramureze amurega mu nkiko zisanzwe aravuga ati ariko giye simburanira muri bene izo nkiko aramwihorera bakamuhamagara akabihorera kubera iki ni Imana yo yarebwiraga ngo inize tuburane ariko buriya cyatumye Imana itinda kuza yagira ngo Yobu abanza twigisha uko umuntu atekereza nuko agomba gutekereza iyo yageze mu bibazo ko byageraga avuga ati acya kwara ikintu kimwenzi iyi Imana yanjye iriho umucunguzi wanjye ariho nimara gupfa nzamubonesha amaso nayanjye sayundi Imana irategereza ibice 30 nabinga ngira ngo iza mu gice cya 37 nabwije ntiyaziciye bugufi iza yivuga
kumvura umuhanga ndemijuru wari urihe kumvura umuhanga ububiko bw'umuyaga bubahe ko numvura umuhanga hanyuma yo wikubita hazara ugatumva mana ibyawe nari narabyumvishije amatwi ariko none ndakwiboneye nciye bugufi ndihane ariko icyakurikiyeho imana ngo imusubiza ibirenze ibyo yari afite mbere kubera iki yashyizemo yatweretse uko umuntu yitwara iyi miryango yose igaragara nk'iyafunze ntuzatakaza ibyiringiro n'iyi miryango yose yagaragara ifunze ujye uvuga ngo umva niyo byaba ari ugupfa nzemera mfe ntahemutse nzanamba ku mana yanjye kuko icyo nzi ni kimwe amaherezo y'ibi imana izantabara amen ariko iyo agahinda kagufashe satani agufungira imiryango yarangiza akakugira inama aba ngabo bari bitahiye babivuyemo hari abakristo bashobora kuba no mu bice y'umuhano erega kubivamo hari igihe ubuzi ko inzira ugiye gucamo atari inzira y'imana ariko satani akakurasa imyamba akakurasa ibiri akakurasa itatu ku mwambi wa kane patoro yarakubwiye ati nutaryama akazi kawe karabura ukavuga uti ntacyo nzabyihana ukaryama n'ibindi ntayo kubera iki buriya Yobu imana yamushyize muri bibiliya kugira ngo atwigishe uko umuntu w'imana yitwara when the going gets tough iyo ubuzima bwagukamuye iyo ibyiringiro byaheze iyo imiryango yose yifunze abana bapfuye inka zapfuye umugore yagutaye inshuti zagu Yobu akavuga ngo ke ibi byose bigende nsigaranye imana yanjye Hagari yari yicaye ku iriba adashobora kuribona kuko agahinda kamuhumye amaso ariko imana imuhamagaye icyo yakoze ni iki yakuyeho igihu Hagari abona iriba wenda nawe wicaye iruhande rw'iriba ryawe sinzi ikibazo urimo kurwana nacyo ushobora kuba wicaye iruhande rw'iriba ryawe ariko utarimo gutega imana amatwi ahubwo urimo gutega amatwi agahinda kawe abandi bantu ariko ababo barahushije burundu muri Samweli wa kabiri igice cya 21 hari abantu babonye opportunity umuryango ukinguye utabaho ariko wicwa n'umuzi wo gusharira hari abantu bitwa abagibeoni abagibeoni ku gihe cya Yosuwa baraje batega Yosuwa umutego baravuga ati twebwe turaturuka muri Kenya mbeze nk'uwa baturuka muri Kenya ati duhaguruka izi muzarishye n'izi nkweto zarishye n'iyi migati yari yisohoka mu ifuru none rero ukuntu bimeze n'ubushingwe ngo Yosuwa ntiyabaza Imana yizera ibyo bamweretse asinyana n'abisezerano ryo kutabica kandi Imana yari yarababujije ariko amaze kumenya ko bamubeshye ko yasanze batuye nk'ikabuga bari kwikaburwa ni hafi cyane ndamwe n'ahantu umuntu yagenda imisitatu ubwo wenda ni nko kugera wenda nko muri Ngoma ku bagenda buhoro arababwira ati kuva mu mbeshye muzaba abagaragu bacu mujye mu kuzarinda isishira barabwira ati nta kibazo ko mutazatwica ko waturahiye mu izina ry'Uwiteka wenda tuzaba bagaragara ko tubeho umva rero ahantu abantu bajya barata umuryango ku ngoma ya Dawidi hatera inzara n'amapfa Imana namubwira ngo igituma hateye amapfa nuko kuwa kubanjirije ku ngoma ya Sawuli yavuye mu masezerano yica abagibeoni nicyo cyabateje amapfa none ngiye kubwira abagibeoni babasabira umugisha amapfa aveho Dawidi aragenda asanga abagibeoni arahubwira ati mwakwemera twabakorera iki nk'ubwoko bw'Imana kugira ngo mudukureho umuvumo iyo mba ndi umugibeoni wasobanukiwe iby'inzira y'Imana banavuze ntumva ndashaka udukure muri ubu bucakara uduhe freedom natwe duture muri ubu bwoko ariko tutari abaretwa kuko nta kindi Dawidi yari gukora yari kubibaho baravuga ngo twe nta bushobozi dufite bwo kwica umuntu iyo tuba tubufite ariko noneho ubwo bidusabye duha abahungu barindwi ba Sawuli tubamanike i Gibeya ku karubanda muka umva Herodia muka Herode umukobwa we yarabyininye Herode aramubwira ati nsaba icyo ushaka cyose open door umva umugore aramubwira iyo amubwira ati basi duhe duhamaze nk'atatu simbizi
arawa jendo nsabiri bazani jihanda cha Yohana umubatiza kumbe umuzi wo gusharira ujyubuza abantu kubona umugisha w'Imana yasezeranije kandi ibi ntabwo abantu babize abantu benshi babaho n'ingingimira umudamu umwe yigeze kuza ngo musengere ndamusengera numva ibintu kabisa birimo numva harimo amadayimoni pe araruruma ndabona nako zibintu mada Imana irambiye ngo hari abantu rakariye kandi uwo muryango niwo Satani yinjiriramo banzu bababarire Imana irambwira ngo ndakicwa ngo nibanze nkize nzababarira nitankiza ndabona nire nkubwire ntabwo Imana igi bargaining rera banzika kukubwira ngo banze ukore ibingi binakubwiye ngo noneho biriki kandi koko yaragiye hari igihe uyu muzi wo gusharira hari abantu benshi banawubana by the way reka mbibabwire nabyo nkunda gutanga ubuhamya uyu muzi wo gusharira narawubanye cyane turi mu gihe cyo kwibuka mfite imyaka itanu bishe data nkura ndakaye mfite cumi n'itanu batwirukana mu ishuri umujinya ubumeza irindi shami noneho igihe cyose twakoraga ibizamini cyane cyane bigana mu kurangiza ndibuka ndangiza sogonderi narwaye igifu kandi igifu narwaye sinagitewe nuko nsanzwe ndwara iyo ubundi sindwara igifu ariko iyo nageraga ahantu ibintu bikomeye nkibuka yuko nubwo ndimo kuruha ntacyo bizamarira narwaraga igifu ndwara igifu ariko umunsi cyari kinyishe turangiza university kandi nari mu banyeshuri b'imbere pe bafite n'amanota menshi gutsinda nta n'ikibazo cyarimo byaruguhumeka nandika memoire narwaye igifu banshyira ku miti biranga ariko nkajya mbyumva yuko icyo ndwaye ntabwo ndwaye igifu ndwaye u Rwanda umuzi wo gusharira ko Satani yarazaga kambwira dore uzi uburarukira iki n'ubundi ni hahanda amanota uzabona ntacyo azakumarira kandi koko niko byagenze tageti nari nihaye yo kuba umwarimu muri university nayigezeho maze mu mwaka umwe barandinganiza njye kwigisha muri Tronco noneho igifu kirwarira rimwe naragiye ngi wacu mara amezi atatu ndwaye mama akajya ambaza ariko warwaye iki nti ndwaye u Rwanda se rwakugira uti ntirwangize rutya umuze wo gusharira utarabanye nawo ajya ashima Imana ariko Imana ni Imana y'umuhanga injyana irurindo iryo noneho umuzi usharirira rimwe najyaga njya mu ishuri nk'iryo ubundi nzi kwigisha no mu ishuri niba mwari mbwiriza ubutumwa no mu ishuri muzabaza abanyeshuri aho nigije hose haba muri university haba muri sogonde nzi kwigisha noneho nagera mu ishuri nkaba star cyane cyane ko nigishaga icyongereza kitari kinagezweho icyo gihe ko twari aba francophone bakagishyira nyuma ya saa sita ariko nanjye nkabona okay fine this is good nari nyiri umujene umujene ariko wa wundi ugaragara w'umujene nkakubitamo myenda yanjye y'abajene nkakubita iradiyo ku rutugu nari mfite ikiradiyo kinini kingana gutya radiyo kasete mfite wo parallel ebyiri haza natunguka mu ishuri abana bose bagahita bo revived ko nafataga indirimbo zigezweho nkayandika ku kibaho namara kuyandika ku kibaho nkakubitamo kasete abana natoranyaga izizwi zigezweho kubita ku kibaho abwira abana rero iyo umuntu agiye kwiga icyongereza muri afuta n'ubu nyuma ya saa sita agomba kubanza akakibyina yarangiza akakiririmba yarangiza akakiga kubitamo indirimbo abana bakabanza bakabyina nasohoka mu ishuri ahita mfunga isura mwarimu wacu kwarakajene ko mu ishuri aba ari umusitari kuki agera hanze agafunga isura akegama kuri piriye akareba mu kirere agahekenya amenyo ukabona arifunze banyita question mark ikibazo agahinda karakanye ariko ashimwe Yesu ko namaze gukizwa niyo suri nivo namaze gukizwa noneho bibibindi kora ikipe ya atletisme nkabazana muri za interscolaire bakatahana imidari bayambaye nanjye bantwaye ku bitugu mu ishuri n'ahandi
kuko iyo yesaje byose bigira ariko aba bagibiyoni barambabaza uriya mugore wa Herodi n'umukobwa we barambabaza kuko hari imiryango ibikingu yari migari tujya turata kubera umuzi wo gusharira umuzi wo gusharira ukakurata ukaguhombya amahirwe Imana yakugeneye pe ariko reka mbahe izindi ngero reka mbahe rumwe ndangirizaho hanyuma turebe Yesu kugiye ure sinzanumerutse kwigisha umuntu burya wayabaye ikirungo ntabwo wayabaye ibiryo ubundi ibindi byagombye kuba ibirungo Yesu akaba ari ibiryo ndagira ngo nze kurangiriza kuri Yesu umucunguzi w'ibyiringiro byacu umukinguzi w'imiryango yacu haleluya undi muntu ushaka kubabwiraho muri uko umuntu wari kukidendeza iki Silowamu wari umugayo I umva amahirwe yaraje Yesu araza aramubwira ariko kuri hano urashaka gukira nakira se mbikuwe he rubanda abandi bana abandi bafite bene wabo iyo ndirimbo ubwo abazi iyo melodi barayizi nanze kuyiririmba cyane kuko ntabwo ari indirimbo y'Imana abandi bafite bene wabo yewe baraza bakanta hano bakigendera najya kwinyagambura nkasanga marayika yagiye none maze imyaka 38 bazakwanziga hano uyu muntu namuhaje ngo urashaka gukira warimo arantondagurira amaganya hari abantu baza mpora mbibwira abantu hari abantu baza afite ikibazo kongeretse akabanza agakubita hirya agataninga around the bush akazenguruka akizungurukaho akabyina muzunga ukarambirwa watangira kuvuga nawe akabona kukubwira ikibazo cya mugenzaga buriya nujya kubwira Imana go straight jya ubwira Imana ngo Mana ndababaye ibintu byangoye ibintu byamvunnye ibintu byambabaje ariko bibanza guca hirya hanyuma Yesu aramureba aravuga ngo umva uri murantindira fata iyo ngobyi yawe utahe atera ingobyi aragenda ariko mbabwiza ukuri iyo Yesu abarambirwa vuba aba yarigendeye burya hari abantu bazi kuza direct muzumve umugabo yari ibereye hari yari impumyi Barutemayo yicaye ku muhanda yumva ikivunge cy'abantu aravuga ati ibyo ni ibiki bati ni Yesu inaza ati yewe baramumbwiye uwo ngo ati mwene Dawidi ngirira imbabazi ati bati shika yewe mwene Dawidi ntabwo uri buceho arashakuje Yesu ageze aravuga muri mumbwiraze babandi bamucashigeshaga bati have hope araguhamagaye aragenda aramubwira turashaka ko nkukorera iki ntabwo yaciye hirya ngo amubwire ngo maze imyaka ngo abanze oya aramubwira ati icyo nshaka ni kimwe ndakize mpaguhumuka aramubwira ati rero ko wize rero reka nkubwire abantu benshi bajya barata imiryango ikinguye kubera yuko barimo gukora nka bamwe muri aba ngaba bamaze kubabwira niwe umeze nka gari urimo kurira rirubwira Imana ngo Mana iriba ryanjye riherereye hehe ko wambwiye ko buriya hari ikintu kimwe kijya kinezeza iyo hari ibintu Imana yakuvuzeho ntabwo uzapfa utabibonye hari umuhanuzi ejo bundi yarambwiye ntabwo yaranzi yarambonye gusa ndimo kwigisha ni n'umuzungu ntabwo ari umwirabura yarambwira ngo nakubonye wigisha ngo kandi hari ibintu ngo umaze imyaka usengera ngo ububyutse wasengeye ngo ntuzapfa utabubonye ndavuga ngo nzaramo Imana niba yishyizemo uwo mugozi nimba ntarabubona nzavuga ngo imyaka yangiye kubaho iracyahari kubera ko iyi Imana yagusezeranije ibintu Imana yari yarabwiye Hagari ngo uyu mwana nzamuha umugisha ntabwo Ishimayeli yashoboraga gupfata abonye umugisha we kandi Imana yarabivuze yari yavuze ngo nzamugira ishyanga rinini ntabwo yashoboraga gupfata bya ishyanga rinini kandi Imana ibyo yasezeranije irabikora haleluya amasezerano y'Imana nibyo bivumbikisho byo kwizera kwacu n'iyi si yahinduka ikiyuburura iby'Imana yavuze no kubikora izabikora haleluya hanyuma Yesu arabegera niho ngiye kurangiriza
amaze kubaza ngo ariko mwarimu urimo kuvugana ibiki barabanza bamubwira ibya Yesu baramubwira ngo twebwe turi abigishwa b'umugabo witwa Yesu ati kagira inkuru tekereza umuntu urimo kukubwira ibyawe kandi mugendana twe turi abigishwa b'umugabo witwa Yesu ati aha tinone ibya mu kindi gihe bite aturumva yari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga n'ibyo yavugaga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose twavuganaga uburyo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza rwo gupfa bakamubamba twiringiraga ko uzacungura abisirayeli uzikufata umuntu ukamutekerereza inkuru ye ariko bijya bibaho umugore wanjye yigeze kujya ahantu abantu barimo kumvuga akabakosora kubwira ngo ya uyu mugabo twe turamuzi neza noneho abandi banzi banazi na madamu ariko mwateze amatwi ya mudamu ko ari umugabo we abandi bavuga ngo ni madamu wa pastori bari bavuze na Yesu rero tekereza kumva urimo kuvuga umuntu ari we ubwira kubwira ngo twavugaga ibya Yesu ati kagira inkuru kubera agahinda ntibamumenye agendana nabo hanyuma arangira ahubwo ati mwabapfumwe ubonye ngo munanirwe kwizera ntibyari byaranditswe se muri Mose Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe ngo atangirira kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we ariko ikintu nkunda hano ngo Yesu atangiye kuvuga kuko ubundi bakivuga bavugaga inkuru z'incamugongo ngo ariko atangiye kuvuga bakumva batangiye kugenda basusuruka basusuruka noneho ngo amaze kubavamo hagati aravuga ngo uribuka ukuntu imitima yacu yagendaga yamuruka isusuruka iryoherwa igihe yadusobanuriraga buri rero mu kintu cyiza kibaho ni ukugendana na Yesu n'iyo ibibazo byabaye byinshi haleluya kuko amarembo yacu Yesu yaravuze ngo ni gerembo ry'intama amarembo yacu yose yinjirira muri we imiryango yose open doors zose tuzagira nuko tuba twaciye mu irembo ryitwa Yesu ku niwe rembo ntabwo ushobora kwinjira mu muryango w'inzu utaciye mu irembo kereka waciye hejuru y'urukuta ugomba kubanza ugaca mu irembo buri ari ibintu byacu byose bica muri Yesu muri we nimo ye iri y'iby'Imana yavuze byose muri we ari iyo umuntu atangira kuvuga Yesu ukumva muri we niho Imana yashyize amasezerano yose irayabumbabumba ibyo tuzakenera byose ishyiramo amahoro ishyiramo agakiza ishyiramo ibyiringiro ishyiramo urukundo ibirundamo irangirira muri kura ku isi gift zose ziri muri we hanyuma akatubwira ngo ibimwuzuye ngo nibyo yaduhayeho ngo kandi biza ngo ari ubuntu bugeretse ku bundi haleluya kuko iyo Yesu aje akadusanga mu nzira yigeze gusanga abigishwa be bari mu nyanja umuhengeri wabo amaze wabananiye pe wazagende hejuru y'imiraba hanyuma Petero amubonye agende hejuru y'imiraba aramubwira ati mwami mbwira nanjye nze ngende hejuru y'umuraba aramubwira ati tambuka uze Petero akubita ikirenge ku muraba yumva birane pateri intambwe ya kabiri yumva birane ariko amukuye wa maso ngo atangira kurohama aramubwira ati ntabara yese ngo amufata ukuboko aramubwira ati kuki wagize kwizera gutya rero Yesu yasanze ababigishwa ajyana nabo ngo bageze ku kirorero cy'iwabo amera nk'uwenda gucaho baramuhamagara bati tubabariruze urare hano n'ubundi burije ngo arabemerera ntabwo ajya ruhanye cyo tumukundira baraza bageze mu rugo arabwira ati ariko rero aho ninjiye jyewe sinjya mba umushyitsi mba umwami ubundi mu muco wabo uwamanyaguraga umutsima ni nyir'urugo by the way burya twebwe twarabicuritse abagore nibo basengera ibiryo aho nagiye hose mu banyarwanda nta mugabo usibye usengera ibiryo ibiryo bisengerwa n'abagore ubwo bikora ubwo n'abandi bakwigireho bishop arambwiye ngo warabikora nanjye ndabikora reka mbabwire Yesu yinjiyemo bazanye ibiryo yeguraho cyari kibitwikiriye afata umugati arawumanyagura bahita bamenya ko ari we ngo ahita aburira hagati muri bo kuko iyo Yesu yinjiye aba umwami niyinjira mu mutima wawe araba umwami niyinjira mu rugo iwawe araba umwami
ni yinjira mu itorero araba umwami. Buri ari insengero zijya zintangaza. Hari urusengero rumwe mu byahishuwe. Yabwiye ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga ya mwanya. Yesu ahagarara ate ku rugi. Abantu barimo imbere wari hanze. Hari igerega burya dutera nadahari. Mpagaze ku rugi ndakomanga. Ariko nimukingura ndinjira. Ariko iyo yinji mukavuga ngo mwami Yesu injire. Araza akavuga ati urero ubwo ninjiye ndaba umwami. Sinjya ninjira nk'umugaragu, sinjya ninjira nk'umushyitsi, aho ninjiye mu mwami. Ubwo muntumiye ndaba umwami. Niyo mpamvu buriya nsigaye nkunda guhamagara abantu ngo bakire Yesu nk'umwami. Kuko abantu bakunda Yesu w'umucunguzi. Wari ubizi Bishop buriya, impamvu tugira abakristo b'intege nke bakunda Yesu w'umucunguzi. Yesu umucunguzi yishyizeho intimba zacu, ni umugaragu wacu. Yishyizeho intimba zacu, yishyiraho imibabaro yacu, yishyiraho ibyaha byacu, yishyiraho gukiranirwa kwacu. Ariko Yesu w'umwami aza akakubwira tugomba gukora ibyo ngibyo. Izi ngingo zawe wajya gukoresha ibyo gukiranirwa, urazimanze ukoresha ibyo gukiranuka. Ubu butunzi ntabwo ari ubwawe, urabugarura bubu bwanjye, tujye tubukoresha kandi nzabugutuburira. Yaje aza ari umwami. Haleluya. Ariko kugeza uno munsi ntabwo turasobanukirwa neza iyo content yo kugira umwami. Gubwami. Exactly. Kera nkiba pastori. Rero mwebwe twebwe bacu muri Anglikani tugira ntabwo ariko namba ariko. Amara mu ijosi kitwa Cola. Ka white. None umwana wanjye umwe yigaga muri Gardien naramwira ati daddy. Ati ko numvise kariya kantu ubwira mama ngo ni ka Cola. Ni niko kitwa kariya kitwa Cola. Ati se ko ku ishuri ejo bundi twize ngo kariya kantu bambika amapusi n'imbwa ngo natwo twitwa kola. Ntabwo ni kola nyine. Ati ubwo se ntibaba batutse? Niyo ntoya ntabwo baba badutse. Ntiburya ni twebwe turi imbwa za Yesu. Ngo neza ubwo urumva atari batabatutse? Ntabwo rero umva peti. Buriya imbwa ya perezida, imbwa ya perezida ntibari umutware w'imbwa zose. Kuko burya ikibazo si ukuba imbwa. Kibazo ni ukuba imbwa yandi. Rero buriya kora yanjye ubwo Yesu ari umwami. Kibazo. Amin. Yesu araje bamaze kumubona ngo agendana nabo barasusuruka. Agahinda kareyuka. Umuntu wese uzicarana n'agahinda uzamenye ngo icyatumye Yesu ajya ku musaraba. Buriya nicyo yari aje gukemura. Yagiye ku musaraba yishyizeho intimba zacu, yishyizeho imibabaro yacu. Ibyo uzababazwa byose mu buzima yabyishyizeho kugira ngo ajye ashobora kubikuruhura. Njya mbwira abantu nkabwira nti buriya Yesu niwe gisubizo cy'iki gihugu. Iyo twagiye kwibuka sinjya nibuza kubwira abantu nkabwira numva iki gihugu cyabayemo genocide yakorewe abatutsi, abantu barishwe abandi barishe, ariko igisubizo cyacu nk'igihugu kiri hariya ku musaraba. Kubera ko mu ruhande rumwe Yesu yishyizeho intimba zacu n'imibabaro yacu, waza wariciwe, warababajwe, warashavuye, ukaza ukamubwira uti ngiye baramemukiye banyambitse ubusabara. Akakubwira ati ngwino tubisangire, kuko nanjye ibyo byose nabisogongeye kugira ngo nyimbasha kubaruhura. Haleluya. Akagushyira ku mutima, akakubwira ati umva uko umutima utera bateyemo icumu, wumve na kino kiganza bateyemo imisumari, kandi barankubise banyambitse ubusa abantu bose bandeba. Hanyuma umunyabyaha agahagarariye ati ariko jyewe nanjye bariya abantu ni jyewe wabahemukiye. Akakubwira ati ngwino nawe, abanyabyaha bose bankoreye biriya narababwiye ngo data ubabarire ko atazi ibyo wakora. Yishyiraho n'imicumuro byacu no gukiranirwa kwacu. Arangije arahagarara ati rero jyewe ndaba umwami. Munsi y'umusaraba niho tubonera ibisubizo. Haleluya. Kuko buriya Yesu iyo umaze kumusobanukirwa neza, life becomes good. Ubuzima buraryoha. Ubuzima butagira intimba, ubuzima butagira umuzi wo gusharira. Umva mbabwire, iyi si izabishya ubuzima. Izabubishya ubishaka utabishaka. Mvugo numva nyabajene rero ndabwira ngo isi niba itaraguteka ngo ntugire ngo nuko ikwibagiwe ngo irimo iracyagushakira ibirungo. Izaguteka ariko iyo igutetse iza arakubwira ati jyewe yarantetse yongeramo n'amakara ariko ndiho. Ibuye gisubizo. Iyi si itangiye kugushyushya ujye umenya yuko Yesu azana kulanti. Ibintu byose akaza nkunda Shadrake na Meshake na Abedenego bamanaze mu itanura
hanyuma ngo Nebukadinezari aritegereza ngo abone hajemo wa kane usa n'umwana w'Imana, arabwiye ati twanazemo abantu bangaye batisi batatu Shadaraka na Meshaki na Abedenego, ati turabona umwe wa kane uri hamwe nabo kandi ameze nk'umwana w'Imana. Shadaraka Meshaki na Abedenego musoje ngo basohotsemo basanga ngo nta n'umuriro wanukaho, kuko Yesu yaraje ajyamo arema kantu ka kuranti imbere mu itanura, arabahungiza ashyiramo air conditioning, hanyuma basohotse kabemye ngo uzi ikintu cyari cyahiye, ngo imyenda yabo ngo ntacyo yari yabaye, n'imisatsi yabo ntacyo yari yabaye, n'inkweto zabo ntacyo, ariko imigozi yari ibafashe amaboko n'amaguru niyo yari yavuyeho yonyine. Haleluya. Kuko iyo Satani akunaze mu itanura, Yesu akagusangamo akweyuraho agahinda kose, iminkanyari yose akayirambura, yarangiza akagubwira ati rero go tell others, genda umbwirire abandi ngo he is alive. Haleluya. Iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu itanura, iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu gahinda, iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu ntimba, iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu muzi wo gusharira, aravuga ati genda umbwirire n'abandi ko ibyiringiro byabonetse. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Ariko uyu mugoroba niba wicaye hano urimo kuririmba indirimbo za na Southam Sperabamus twizeraga ko byose Yesu yarabirangije, mwegera kubera umwami umubwire byose akuruhuri, umubwire byose nkuko yabajije. Iyo buri impamvu Yesu abaza ibibazo si uko abayobewe icyo ushaka, abashaka ngo bigusohokemo, abashaka kuguhindurira dialogue, abashaka kuguhindurira amagambo, uragenda ukabimubwira uko byakabaye, kandi ujye ubimubwira byose ntukagire. Aba bigishwa icyo mbakundira bamubwiye byose, byose bamubwira uwo barangije bamubwira n'ibyo bari bamutegerejeho, barangije bamubwira n'ibyo bamuvuzeho, barangije bamubwira yuko batamubonye, arabwira ati yes, inkuru muyibaze neza, genda nawe bari inkuru yawe neza. Bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe nshuti uje, nta nindi wabona imeze nkawe, byose ubimuganyire. Dusenge Imana. Ariko niba wicayemo hano wumvise umwuka w'Imana kubwira ngo iyi mesaje yari yawe, bwira Yesu ngo mwami Yesu ngwino ugendane nanjye muri ino nzira ndimo kugendamo y'ibyiringiro biheze, muri ino nzira ndimo kugendamo inzozi zapfuye, muri ino nzira ndimo kugendamo numva ntabona neza aho irimo kuganisha, umuhamagara umubwire ngo mwami Yesu ngwino uwo mwami mu mwijima wanjye, ngwino umbere umucyo, ngwino umperekeze, umpindurire ururimi, umpindurire imvugo, umuhindurire icyerekezo. Turagushimye mwami wacu Yesu Kristo, wemeye kumanukuza muri ino si y'umwijima, isi y'agahinda, isi y'imibabaro, isi y'ubugome, isi y'ubugambanyi, isi y'ubwambuzi, isi y'ubujura, isi y'ibyaha. Uraza uba victim kugira ngo umuntu wese uzaba victim ku isi azabone ubuhungiro. Ureba abantu bose bari hano ndetse n'abagiye imbere n'abandi bose bazumva ubutumwa byafi cyangwa byakure, urambure cya kiganza washyize ku musaraba, wishyizeho intimba zacu n'imibabaro yacu, uruhura ubwoko bwawe. Reka imbaraga zawe zimanukire aha hantu, reka ukuboko kwawe kumanukire gukora ibitangaza n'ibimenyetso, reka imbaraga zawe zimanukire ku ruhura ubwoko bwawe, umanukire gususurutsa imitima yabo nk'uko wabigenjeje bari bigishwa ba Emausi. Uzubane natwe, dushyize hejuru izina ryawe, twatuye kuri umwami w'ubuzima bwacu, twatuye kuri umwami w'ingo zacu, twatuye kuri umwami w'ibyacu byose, uze wime ubu mwami natwe tuba ubwoko bwawe, uhabwe icyubahiro, duhabwe umugisha, ko ni mu izina rya dusabye umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mani baho umugisha.